Aha, nyirankotsawe. Have have have. Hanyuma soko kazabona bizarangira bitera. Nyirankotsa. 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 Ego sema. Ubugome buzakugeza he. Nyirankotsa. Amashyari n'inzangano. Nyirankotsa. Nyirankotsa. Hinduka nk'abandi Nyirankotsa. Tibira. Icara yawe ese uri kujyayo umva ndi hano hepfo hano mushiti yanjye uba hano hepfo hasura hasi usiko nayo nguciyo ntakubonye we ndacyagaragara sasa aya kugaragara ko uragaragara ntago nkigaragara none se ahangaha bimeze bite umenye hari wumvise ijwi ryanjye n'ibyo ritajya rihinduka ariko ubundi nyirankotsa se nyiri nyankotsa abakeruzi sa nyine ntumbona nyine ntumbona Nanjye dore nuko nyine nuko isi yari karase umugabo bimeze bite iby'abagabo byose bireke sa wese ntubizi ibyawe na papa Betty nanjye nuko byagenze na ruva kwanya nuko byagenze isi yari karaze rituru n'irituru na irazi nkubitanga nuko nyine byarangiye sa ariko reka nkubwire Duhuye tunge turahuye sa umva ntaza konfeti oya nta n'umutima mubi ntabwo bibuka ko twarwanye sa umva ibyo ngibyo byarangiriye hahandi demayi burangu igi ryahanye inyoni cyo kugisha inama yego umugabo wawe aranzengereje shiri wanjye umuhungu we aranzengereje bambaza Betty Betty iyi saha sinzi aho ari sinzi naho namubarize nkora iki ubwo nyine ni ugutanga amatangazo demaye buri urebye ubona utantererana gutese urumva ari njye ugomba gutanga amatangazo none se twibwe twayatanga ntituzi uburyo yagiye ntituzi amasaha yagendeye ntituzi icyo yari yambaye twayatanga gute koko
umwana naramureze reba uko angana none kuba naramureze mbari nanjye utanga amatangazo nibyo byose ndi kuvuga hane nisi byo binzanye nje kukubaza nigeze ngutuma ku mugabo wawe gutese umuntu ukuze nkawe ufite imyaka nk'iyawe ubinjajwa gute njyewe ndi njajwa nkubwira ibanga nurangiza ugiye kuribwira umugabo wawe narimo gutumyeho yego mana yanjye wapi ahubwo kwita injajwa gutese byagenze gute ibintu no kuvuga ni ibiki niko sa bakubwiye ko kugira ngo umugabo akwizere cyangwa wubake ariko umubwira ubujajwa bwa ko wamenye kose ngo ugende umubwira barakubeshye ariko sinamubwiye iki ni ibiki uri gushaka kuvuga ibyo amubwiye ntago bize ibu ku munsi uza mu rugo uribuka nkubwira ngo hari umuntu wampaye miliyoni ngo mushyingire bete umva rero nkubwire umva byigutera umutima mubi ibyo rwose nabimubwiye nikinira ari ibintu biri aho ngaho none se warabivuze narabivuze ibyo bintu warabivuze sa erega nawe warabimbwiye nose narakubeshyeye mbese bangana icyo wibagiwe oya ntago cyo bisobanura umunwa wawe nakayunguruza oya ntago cyo bivuze sinjya nkunda utugore tumeze nkawe tubunze umunwa nkunda iyo mvuganye n'umuntu ikintu akagisigaho yicagaho uruka akagenda akugira ngo ugende ukibungana ubwo agira ngo akunda kwizere rero yumve ko uri umugore mwiza umubwira buri kintu ariko wari wabimbwiye sinakubeshye wari wabimbwiye urakoze ubwo ninjye wananiwe ubwo ninjye wananiwe kwibikira ibanga yego mbasa ntabwo naguheza abanshashwa we ariko cyerekana nawe ko nijya ko cyakwibara mbwi ubwo ngo mufushe hano ko nijya ko ubundi sa wowe wari wabiteye sibyo sibyo oya humura sinigeze nkurakari twari inshuti buriya sara rwose njya kugufata nkakuzana nkagushyingira musaza wanjye nkuko nabona ko ari umukobwa mwiza ubu noneho bwiza niho bugeze bwariyongereyekasha nawe nyiramutse nta makuru se nibe nta mutima umva mfite amakuru ya yandi ameze gutya washatse undi mugabo se oya ifaranga ari kuye imana yo mu ijuru ijya igira ukuntu ibigenza nanjye yaranyibutse mugabo wawe rero amateka ni maremare kereka turara ntibasaba turara nyumva nakuraza uzi singire mfite arashyushye ariko mayawe kuko byanjye ni byinshi by'umugabo wawe ya biragaragara yashatse abagore benshi mayawe basi wowe uzashaka umwanya uze nguhane burya ntuzi ukuntu agiye nze kuba asenyewe na murumuna wawe numvise isi yose yikubise mbona ubuzima burancanze nkagutekamo wajya kurwiterura mukava mutambwiye ibyo ni ibintu niyo mbyibutse mba numva igikomeye ku mutima wawe ariko biratubireke tubireke ubu ngubu ndashima imana urambona bari kumva rwose urasa neza pe umwana wa papa beta akubonye ndakeka yarabye indi mbuga gusa burya nagiye ntwite ariko burya nagiye ntwite reba noneho ubwo buzima sara utwite inda yacu ya papa beti none hari undi kubiza hari undi twabanaga muri iriya nzu umwana arahari neza ariko utayikuyemo inda wayikuyemo ntabwo nakuramo inda rwose warabyaye yewe urama inda umwana arahari se yego ko igikumi cyiza umva ni ukuri mani ikubwiye umva papa beti uko asigaye nta kana afite beti yararongo yaragiye i burayi ibusungu nsigaye numva ngo aradidibuza ibyongereza ariko sinakubwira reka yewe umva ni byinshi ariko nakubwiye wa mugore yarakubwiye
umwe nakubwiraga ngo yarapfuye. Umva n'ikindi. Yego. Umva nari ngiye kumushyingira umugabo. Wamubonye se? Kabiri kariya nkubise miliyoni y'amafaranga. Yose. Uzi nkoko? Eh. Nge ndi nkoko sinjya nduka. Sinshobora kuyasubiza. Wamo. Ndagirane. Urarasho. Mama nzi no si Kigali nyine. Cyangwa ari ko nuno akomeye. Ndakugira te? Uramaho. Wese uri nyina. Ahubwo nyina kuko wamuruzi kujya atamukikije barabana. Ibyo nanjye ndabyicuza. Nicuza impamvu ntamukurikije bariya abana be. Wese? Esh, kumana se bikanze. Ni nge wamuruzi. Ni bo akaragiye mu mata. Ehe. Ko wikanga? Ewe. Nyine bakagombye kungurira. Kuko ubu gifite mukeba wawe. Ndakiye kubudatuje utyo. Umuzimu yavuye kuzimu aragaruka araza tura kwa Papa Betty. Nako ngo kwa Papa Betty mu bukode. Ukimubona kwa Papa Betty ntanza kigira namahano n'ibintu bya kireka mvuze ndondo bikanya. Reka nihutishe. Reka nihutishe. Ni kuvuga ngo mukamana murumuna we yaraje rusigaraho murumuna we mukeba wanje n'ibintu byinshi nzabikubwira. Mukamana aragaruka Papa Betty arasara inzu barayiriye ari mu bukode. Ari mu bukode abayeho nabi ntakaze uzaze ukusukura urushyango bisesha urabyibuka urushye nange nibuka ko twigeze kurwana mu mbaga bya kibazo oya ko wina mutima mubi iyo nza kuba ngufite umutima mubi nandiko nako gusuhuza cyane numva rero nta nigendera nokuri ko ega twari inshuti njya kugufata nka gutse umva ikingenzi tuve mu makaka uwo mwana ntakunda Nyirankotsa ku ndamaraso yanjye. Uwo mwana ndamushaka. Nzi umwana ko hari, umwana arahari nta kibazo. Uwo mwana Papa Betty agomba kumenya ko yabyaye. Nubwo atagira icyo amumarira dore ko ntacyo ashoboye, ariko akamenya ko umwana ahari. Nanjye umwana akajya aza kunsura. N'umwana akajya gusura kwa se. Mukamana akamenya ko afite mukeba wewe. Uvuze? Iki? Uvuze ngo iki? Ngo n'umwana? Akansura. Noneho agasura naza hari mukeba mukeba wuri yavuze iki avuze iki kuko mba kugenda wahagaze ntazagukange kamaze gusaza kazanye amapurise ku matama ndaje umwana muto ningashaka kabe karazanye iki ariko buriya usaza ugakubita ibuno witambukire tuzaturi kumariko tuzajyana navuze ari amagambo menshi ndumva icyaka kinyishe Yatranishe pe fikaka. Cha uzibigamba mbavuze. Kandi byose ntago mbishoje. Oya ariko nta mutima mubi nyaho, nta mutima mubi gira. Ntawo pe. Nanuko twanabanye nabi buryo. Uretse nabantu baza bambekera ngo nyirango tagira amagambo ngo agira amahane. Uretse ka kantu gato ya kandi twibagiwe twese, ari kindi kibazo. Nyirango. Akiretindwe agafanta. Fitano. Icumi. Umva. Imana yahinduye amateka. Reka nkubwire sa. Umwanzi ukwanga arega kubinda kubugi gurwembe. Kabisa aho ntacyo bya bitwaye araga kubinda kubugi kabisa njye kugira kuguramo cyo kunywa nyamutwa ariko nyine ndakora ahire nabana nta kazi nkigira sa ariko mfite amakuru menshi umva umunziga ya mfite abana batatu hari bahena hari riri hari Vanessa kandi ubwo wumve bahena nta bukira hase yaramutwaye mbese ni nkuru ndende riri se ni esuko nabyita mbese ibintu bya mbere ya gatogo niyo mpamvu isi karaziraze intura muri uyu muhe none se mbwira niko uri kugenda ubicamo utansobanurira neza se ufite abagabo bangahe abagabo bangahe harya barizi bangahe nari nzi bandi mu bandi nibyo nkubwira ngo ni ibintu n'ibirebire ariko se mbwira hari riri namubyaye nk'iri burundi si byo yego amwana araza hari nzakuganiriza oya sha nzakuganiriza pe nta kibazo cyangwa ngo heka ribe umuntu ese bitwaye iki nzane na kantu tugasangire ese byose nta kibazo heka ribe sha nta uhisha wahishaho no wowe heka ribe ariko ntuseke oya ntago naguseka n'ukuri ntago naguseka pe amakuru yose ndayaguha neza n'abana ntibahari ubindi bagiye kuvoma bagiye guhaha icaranga
Man, come on, Danger. Eh, the name says I'm sorry. I'll be cooking grandma good nature. Yahuri, Kuyana Gran, Mogana Guya. No, say, you're very wit. So, I'm going to go with Javata movie telling me, call you. Who go on up with Yahuri? I call up with Jacob to a body. Baba, let's have one. Who's a good to do a girl with you? Could be a little. I'm not telling you for now. I'm not going to be on a grand name. The second I saw, I saw. I don't want to go on up with you. Vana, what I can do was a janky with you. How I can now say, no cash and sing of an hour. You're not going to ring. Would ring. What quadra did you go on is not you was a teacher. Who was a lesson? Sinabambibuna. You never told that Cogus to be quick. There are sons of a viewer who are a quarter of a bunch of what you are doing. Take your house in me cold. American, you can only be many. Three coming about the wounds of women, you are about Babi Koraguri. I don't know how you finish in me when I was sold. There's an avatar is a Ibyo bibo bantu basaba ko bakugabana imirimo. Nta murimo wagenewe umuntu. None se iyo nabahaye mwayo ikibazo ubundi. Bese tujye gukora ibikori. Tuve guhinga ticaye muri sala ari kureba televiziyo. Nagiye mugabanya. Wose ntuyireba, ntujye uyireba. Nireba mu gihe cyayo. Nireba mu gihe cyayo nyine televiziyo irebwa mu gihe cyayo. Nimba yayirebye nuko azi ko nawe akiwe akarangije. Iki se ko? Aho n'ubwo duterana amagambo bona amaherezo murabona araya yandi nabana. Ushatse umukozi mugacaka. Ushaka umukozi. Ibintu rwose nakubwiye ko tutabimenyeye. Aze wagakobwa nawe twumvikane. Sinkaje mvuga ngo musubiremo. Sinkaje mvuga ntago ari byo. Sinkaje mvuga ngo musubiremo. Nabyumvikane. Ibiki byumvikane? Ese mushaka ko abantu bazaza. Ibiki byumvikane? Nyandi ntambara. Ibiki byumvikane? Kwanza wowe noneho ungeza ahantu ahangaha. Ungeza wowe. Wowe. Ibyo wumva wigira ni ibiki? Nuko kajya ubona umuntu yakoroheye utanyoroheye se wakora iki wakora iki wakora iki utanyoroheye ko nibyo nakora byose nzi ko mukasa atakuvanira mu nyoko mukasa se uri kunyibutsa kuri mukadata narase ndi nyoko ibyo ndabizi nyine ndabizi ko n'ubundi wiri kuvuga ko ndi mukasa mukasa yakubwira ibyo ndakubwiye rero mujye mukora akazi umuntu yabahaye ishyira mu gacibyo bintu uri gukora uri bari kubikorera umwana ibiki wose ntari baragakora I'm going to go to the house. Aha, nyirankotsa we. Have. Hanyuma so gukazabona bizarangira bitera. Nyirankotsa. Ego sema. Ubugome buzakugeza he. Nyirankotsa. Amashyari n'inzangano. Nyirankotsa. Hindu gangabandi Nyirankotsa Tibira.